Umugabo aravuga ati nimvuga baranseka. Ngo amarira y'umugabo atemba aja mu nda. Mu gihe ubushakashatsi bugaragaza ishusho y'imibereho y'umuryango buheruka kugaragazwa n'Urwego rw'Igihugu rw'Imiyoborere mu Ntara y'Amajyaruguru bwagaragaje ko umubare w'abagabo bahohoterwa n'abagore babo bagatinya kubivuga ukomeje kugenda wiyongera, aho muri iyi Ntara y'Amajyaruguru Akarere ka Gakenke ariko gafite abagabo benshi bahohoterwa ariko bakinumira, bagera kuri 80.9%. By'umwihariko hari bamwe mu bagabo batuye muri iyi Ntara y'Amajyaruguru, by'umwihariko mu Karere ka Musanze, bavuga ko kuba bahohoterwa bagaceceka akenshi babiterwa no kwiha icyubahiro nk'umugabo. Oya, turatinya, ariko gutinya kose ni uguhagarara ku cyubahiro cy'umugabo, kugira ngo uhagarare mu nteko ngo umugore yankubise nangwa yandajije inyuma y'urugi, ntabwo ari byo. Ku ruhande rwa bamwe mu bagore, nabo bahamya ko hari abagore bahohotera abagabo babo bitwaje uburinganire. None ni igiki umugore yarara mu kabari, akirirwa mu kabari, akagenda ati: "Mbo ugurura vuba, gira vuba." Ari umugore? Nawe urumva, umugore yari mutima w'urugo, none yitesheje agaciro gake, yiriwe mu kabari. Arega ntabwo aba yitesheje agaciro gake wenyine, natwe abadamu abadushebesheje. Abagabo gutinya kuvuga guhohoterwa kwabo, bihagararaho bakumva ko niba babivuga barabaseka, ariko hari n'abagabo bahohoterwa. Wareba abagore isaha baba batahiye bavuye mu makabare, wareba n'ukuntu ari bwite ku bana, isaha arabagereraho n'igihe arategurira iby'umugabo, ugasanga uwo mugore rwose yarahohoteye umugabo, nta kindi kintu umugabo yarenzaho. Wakavuga ati: "Njyewe ureba kugira ngo nihe umutekano, reka nicecekere." Iki ni ikibazo umugabo wa Gahunde Maurice, guverineri w'Intara y'Amajyaruguru, asaba buri wese kudahishira ihohoterwa. Ni ibinahurizaho na Minisitiri w'Umutekano Alfred Gasana. Ihohoterwa rero, twari tumaze igihe tuvuga ubukangurambaga, ihohoterwa rikorera umugore, ihohoterwa rikorerwa abana, ariko muri ubwo bushakashatsi nababwiraga ikigo cy'imiyoborere ejo cyatugaragarije ko ritangiye no kuzamuka ihohoterwa rikorerwa abagabo, bagatinya no kubivuga, bagatinya no kubivuga. Mureke rero icyitwa ihohoterwa cyose tukireke, tugice. Buriya aba umugore ukubita umugabo, aba n'umugabo ukubita umugore, tubafate kimwe, tubamagane kimwe. Turumvikana? Bose ni abanyamabara, bose ni bande? Ni abanyamafuti. Abo rero niba badahindutse turi bubagorore. Muri rusange ngo abagabo bagiye nabo batinyuka bakagaragaza ihohoterwa bakorerwa n'abagore babo, ngo ni kimwe mu gisubizo cyaca amakimbirane yo mu ngo akenshi akunze guterwa n'uko abagabo bahohoterwa bakicecekera, ngo aho umutungo wagakwiye gutunga urugo abagabo bawujyana aho bashobora kubonera amahoro. Umuhoza Honore, Flash TV, mu majyaruguru y'u Rwanda.